Ye baba we, ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuri kw'Imana, ibi bintu rwose muze tubisengere, yuko nitutabisengera biraba bikomeje kuba akasamutwe. Waba ubasha kuba wakurikira ikiganiro cyose kuri Mr. Joyenda TV, asigaye umenye ukuri kose k'uyu mupasiteri, umenye icyaha cyaramwishe ndetse n'icyo yaba yarazize. Ni ibintu bikomeje kugenda rero biba agaterera nzamba. Ubwo rero uyu mupasiteri yaje kugenda mu rusengero, abaturage bagasenga, bamara gusenga bose bagashiramo, nimba wenda muzi yuko boko badahita bataha ako kanya. Noneho biza kuba ngombwa ko asigayemo wenyine aza kwiyahura, ariko mu kintu cyaje kwiyahura ngo ni stress. Ni stress z'ibintu byinshi cyane, ngo aba ari kubazwa ndetse n'umuntu batari bamenyeranye neza. Haje kumenyekana rero icyo yaje kuzira ndetse n'icyatumye afata umwanzuro nk'uwo. Ariko kuri ubu nk'izi rwose ziba ziteye agahinda, ziba ziteye agahinda. Ariko weho nta kundi, ikanda kuri ako kazogera, hasigaye ubundi tukugezeho inkuru irambuye, inkuru nziza cyane, kugira ngo mubashe kwisobanukirwa. Kuba mvuze ngo ni inkuru nziza cyane kandi iteye agahinda, ndi kugira ngo nuri bwayirebe. Ntabwo navuga ngo inkuru mbi, kuba nyibonye nkayibazanira ni ibintu byiza cyane by'agaciro, kugira ngo mumenye icyo uyu mupasiteri yaba yarasize. Yabasha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ako kazogera kari iburyo, kugira ngo ujye ubona notification buri uko bwije n'uko bukeya, mu gihe twabashije kuba twakwifuza ko dukorana namwe. Tugikomeza rero, reka tubashe kubabwira inkuru mbi y'uyu mupasiteri. Ubwo mu minsi iri imbere atari ameze neza, ndetse biza kuvugwa ko byatangiye kugenda biza ubwo yaratangiye kumva itangazo rivuga ko insengero baba bagiye kuzihagarika, ndetse biza kuba ngombwa ko yaje kubigiramo ikibazo gikomeye cyane. Ariko yaza kubigaragaza, ndetse biza kuvuga ko aricyo cyaba cyaratumye kibitera ko ahita yiyahura cyangwa se ahita yibutsa ubuzima mu buryo butari bwiza cyane, ndetse bikaba byaraje no kubabaza abantu batari bakeya. Bavuga ko barize amarira adashira, ndetse n'imbogamizi ibahuye nazo zo kuyakira biranga. Rero ni mu gihe rero ibintu byagiye bisakara hirya no hino, biza kuvuga ko bikomeje kugenda ibyo agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba, aho buri muturage wese ahubwo ntabwo ari igihumbi gusa, zimaze kuba insengero 575, ariko ikitangaje ku musozi umwe barahafunga andi ntibahafunge rwose. None nimba ari 500, ubwo uri kumva ari idini ryawe bibasiye gusa? Idini ryanjye, impamvu byonge ndi kubyumva ko tugomba kubikora, ariko nkasaba igihe cyo kugira ngo dukore ibisabwa byose tubishyiremo. Ariko rero mfungiye nakaba hari n'undi mupasiteri uri imbere yanjye ufite idini, hano hepfo hari idini ry'abakuzi, n'aka kanya bari kuvuza ingoma. Kuki abo bantu bo batajya kubareba ngo babafungire, ahubwo njye bakaza gufunga iwanjye? Njyewe nicyo kibazo mfite. Ahubwo hose nibahafunge kugeza igihe twese tuzabonera ibisabwa n'ibyanga, cyangwa amadini yose tuyasenye dukore idini rimwe, bigire inzira amadini yose bayafunge. Ariko ndizera ko gaturika kutayigereranya n'urusengero rw'ABADEPR. Ariko rero ABADEPR urebye ku rwego rw'isi hari aho twari tugeze, kandi ntago twigeze twanga gutanga imisoro. Mutabubura none nimba ibyo babasabye byose mutarigeze mubyuzu? Kandi ndizera ko iri jambo ko ritavuzwe rimwe ryavuzwe igihe kirekire, ahubwo nimwubahiriza mubica utwatsi. Pasiteri Rutayisire uramuzi? Pasiteri Rutayisire ndamuzi, twigeze
ntegereje no guhurira muri Amerika muri training z'abapasiteri na Gitwaza twari kumwe na Pasiteri Mpyisi twari kumwe ndumva twararaye na no muri hoteli UK UK TPS muri Amerika ndamuzi cyane uramuzi cyane none uko bibona nimba uri kuvuga ngo ari gukoreshwa ikimenyane wafata urusenyo rwa Gatolika ukarusigereranya n'izo nsenyo bafunze ikibazo ntabwo ari urusengero rwa Gatolika ikibazo ntabwo ari urusengero rwa Rutayisire ahubwo ikibazo ni insengero zimwe bafunga izindi ntibazifunge ariko rero nawe narenganya ubuyobozi bwo hejuru ahubwo narenganya inzego z'ibanze kuko inzego z'ibanze zifunga hamwe ahandi ntibahafunge dukeneye uburinganire nibadufungira twese badufungire kimwe cyangwa nibatubohorera twese batubohorere rimwe dukomeze dusenge kuko niko kazi kacu ahubwo n'ubu ngubu inzara imeze nabi kugeza kuri zisa izo bafunze n'izo batarafunga n'izi aho ngaho mu cyaro ari nsengero ba baramfungiye kandi njyewe urebye wareze no ku mashusho urusengero rwanjye rurakomeye cyane ariko urusengero rw'abagatulika ruri hari hakurya i Murambi ntabwo barufunze urusengero rw'abagatulika ruri hakurya i Matare ntabwo barufunze urusengero rw'abagatulika ruri hakurya i Kaburamba ntabwo barufunze urusengero rw'abagoroshi ruri hari haruguru cyano bararufunze urusengero rw'abadive ruri hari ikanyenye bararufunze abantu bajya gusengera mu butayu abantu bita mu bitare bakararamo barafunze bashyize n'icyapa yuko nta muntu uzajya kuhasengera none kuki izo nsengero zindi batazifunga ahubwo bakajya gufunga urusengero rwanjye rwonyine ati ni ukubera iki ni ibintu bikomeje kugenda bigorana basi se muri ibyo ngibyo ubwiherero n'amatapi byo mwaba mwaragerageje kubigura ariko bikaba byaranze rwose n'uzi saha turi guturisha niyo mpamvu nakubwiye ngo nimba badufungiye insengero baduha uburenganzira dushaka abakirisitu mu rugo kuko ibi bikorwa n'iby'abakirisitu tubasange mu rugo baturire mu rugo iwabo kugira ngo tubashe gukora ibyo bikorwa byose kuko nta handi hantu twakura amafaranga ndizera ko nanjye mfitemo umwanya w'ubuyobozi nanjye ibyo bintu ntabwo nabikwemerera none urumva twabigenza gute nkawe ngaho nawe tugira inama nk'abapasiteri wari ufite akazi ukaba umaze amezi abiri udakora kandi aricyo kintu cyari kikubeshejeho ibi bintu bigaragare koko mwabigizemo uburangare budasanzwe bitewe n'uko iyo mutaza kugira uburangare budasanzwe iri tegeko ryigeze gusohoka ndiza ko kwagiye gushira nk'imyaka itanu cyangwa itandatu cyangwa irindwi nta burangare budasanzwe twigeze tugira arega nawe uzamanze urebe kuki ku murenge batubaka etaje niko iyo etaje baba batayikunze kuki ku kagari inzu zishaje niko ayo niko baba batakunze kubaka ibyiza kuki imihanda yose itarimo kaburimbo ijana ku ijana natwe tugenda dukora ibintu byose gacyoro gahoro niyo mpamvu nayo mvuze ngo baduhe nk'imyaka itanu dukomeze tubitegure neza wenda bazagaruka nyuma y'icyo gihe baduhaye nibasanga ntabyo twakoze bazaduhane bazadufungire aho kugira ngo badufungire badutunguye Pasiteri Rutayisire Antoine yari arimo asabira imbabazi insengero zitujuje ibisabwa byose ariko ndizera ko amakomanteri menshi cyane yavuze ijambo rikomeye cyane ryo kuvuga ati reka turebe ko ubwo agiye gusoza iriya ndahiro reka turebe ko wenda ko yatugirira impuhwe icyo gihe baje kumunyenga baza kumubwira ko ijambo yavuze ko atari ryo yahise yongera ku kinyamakuru asaba imbabazi avuga ko ibintu yavuze ko yabivuze atabanje gutekereza kabiri akenshi umuntu uri kwitandika muri ibi bintu by'amadini hari ibyo biri kumukoraho.